guverineri w'intara y'amajyaruguru umva ari nkande y'amajyaruguru nta mumenya nyibutse hari tuyeho oya mumbwire Unyibutse wangu Mkwibutse Ubwo se ni utazi guverineri perezida uramuzi Kagame muze Kagame irindi zina zina jye ntago ndisi ubu ngubu nawe umukobwa yatamutse urabirinda ukamureba cyane umukobwa umwana ufite amatayi nyine nawe urareba nyine ukanyoterwa byari byakubaho ko waba wikoreye nk'umuzigo umukobwa yatambuka bigenda ute usubizaga amaso inyuma wana usubizaga amaso inyuma ukarebana gutyo ukongera ukagenda mva nawe nyine byacitse ari kera nzeyizira no mu mujyi abagore barimo uzaza gushakamo abagore undi mugore uriya murekera iriya ndabona nabaye I Kigali yari ya hijya za ruhurura hijya za nusi twakiriye umwe mu ba niba ari umusore niba ari umupapa sindabimenya araza kutwibwira ariko tumaze tugusuzeho duteza amatwi abari burasirazuba amajyepfo umujyi wa Kigali iburengerazuba mwese mugire amahoro abadukurikiye muri mu gihugu cy'abagande basebona abanyabo mugiye bareko abakongomani tunawasalimia abarundi namwe mu kazoza kanyu twabasuhuje twabateye yambo ndi hamwe n'umuntu hano ebana niwe kamugiye Musanze ne bavuze ni umustari ngo nta mukiruta muzi niko bimeze nta kibazo abantu bose nziranye nabo Musanze wose bawo Musanze yose barakuzi baziko nitwa Gatuza Gatuza ufite ibigango ufite ibituza binini cyangwa harandi ryavuye oya nyine nuko umuntu abafite imbaraga yikora bikomeye ariko dusanze uri kurya sanze ndi kurya ndi naguze imbada ya 200 iyo ni imbada hari abantu batayizi b'I Kigali babwire imbada iraryoha cyane ikomeza mu nda wari kuyifatisha ikintu ni igikoma ntumutobe ni iki ni umusururu iraryoze iryoherwa rero ngo ngongera urumeho iyo ngo ni imbada cyane ibikozwe mu ki ni farine gatu sasa none turukugira ngo dutemberane mu mujyi wa Musanze turangira umuntu uturutse mu mahanga cyangwa uturutse ahandi hantu ugiye gutembera mu mujyi wa Musanze abantu bose kubera ko hari abapolisi benshi n'ahantu washye n'ahantu wajya utemereye Musanze akunda agashyira tu agashyira sindagakunda ariko iyo mbonye n'akantu nyine ndakanywa kangufu kandi urasha ni agaki kangufu cyane ariko wandaburije igeze unsomye ariko se mani akase wowe ni gukora ni gakeya bakongereza byari ibyo ariko sira nta kundi mani gatu nk'uko tuganire noneho uri umupapa uri umusore njyewe njyewe ubundi ndi umupapa ngo hano muri Musanze bimeze bite ubuzima ubuzima rukubona ni prempore ni gake gake ariko uko biri uko umuntu ari kubona amafaranga yo guhaha akabona ibirayi by'abana asuretse ubundi kuba witwa Gatuza gerageza kutubwira ahantu ryaturutse Gatuza ubundi ahantu ryaturutse ni uko biba wikorera imizigo ukikorera imizigo zirenze nyine niyo mpamvu uje ugenda nyine ukabonamo na isaba baguhimba izina ngo we kanaka witwa Gatuza nawe byaturutse ubu ngubu nawe umukobwa yatamutse urabirinda ukamureba cyane umukobwa umwana ufite amatayi nyine nawe urareba nyine ukanyoterwa byari byakubaho ko waba wikoreye nk'umuzigo umukobwa yatambuka bigenda ute usubizaga amaso inyuma wana usubizaga amaso inyuma ukarebana gutyo ukongera ukagenda mva nawe nyine byacitse nibiba byacitse amero wangu ngatubivuge cyane nanese abantu bagira amerwe y'inyama gusa
twumvikana ariko na hari igihe ubona ari kugenda ari kwidansa ari kuzunguza nyine warayangiza nakavuga ati ati biriya ni ibiryo kabisa ziriya ni imboga n'abagabo se ntibabona inzu ngo ni abasitere gusa kare kabose ariko hari umuntu utabikeneye ariko umeze nk'umuntu gutereta byoroheye gutereta se gutereta biroroshye cyane umugore wawe umugore mwabanye wari umuterese yari nk'uwakangaye wakangaye bari benshi ni narabatondetse wowe umujyi wose warakwemeraga wari warabashashe gato ariko nanga uri umukire oya ntabwo ndi umukire nyine iyo ubonye uriye bugaca nyine nyine ubwo buri umukire kandi ngo abakire barakuzi ngomba kumenyana nabo nkagenda tukajya tubonana abana babona bambaye amafaranga yo kurya okay nusu zukazi cyuma none se umuntu atamukumenyeje uri umukire yakumenyera he nandi yakumenyera ntawe none se gato inyangamugayo ukaba inyangamugayo asubwo ujya wumva radio rwanda radio rwanda ndayumva ni radio hano ruguru hajya ni kuri radio hano ruguru mu maberesi ni iriya ruguru ara kale ke tiradi bugira ku mwiberese oya bayita ngo iki aka no gusaza no mu bintu byinshi wa ati ubu ufite imyaka ingahe umuntu abatekereza ibintu byinshi uze nkaho utekereza iki mba ntekereza uko nzaba hejo n'ejo bundi zuntu uriho ese nari kubona amafaranga ese nuyafite ntayo none gato katwiganirire ubundi iyo bavuze guverineri w'intara y'amajyaruguru wumva ari nkande y'amajyaruguru namumenya se nyibutse hari tuyeho uya mumbwire nyibutse wawe ugoze ni utazi guverineri perezida uramuzi kagame muze kagame irindi zina izina rye ntabwo nisi gato wasanga uri nk'umunyamahanga kare kandi wowe naha wane urubahe iwacu ni mu gakenke ukora utaha mu gakenke cyane cyangwa umugore waramutasiye bibera i Musanze nata umugore wanjye mwanda mwemera wawe gerageza umbwire umugore wawe ni igiki kintu umukundaho kurusha abandi mukundira ika ntekera asanga yahiriye inka asanga yakoze ibintu byose yanashashe nta kindi no kuvoma amazi nicyo mukundira wowe wumva inshingano z'umugabo ari nk'izihe inshingano z'umugabo ubundi inshingano z'umugabo ubundi agomba kumenya niba ni mu cyaro ariko cyangwa ni mu mujyi ubundi mu cyaro agomba kumenya kuba acunga ibyo mu rugo afite urutoki akajya kurukaragirira yarangiza akajya guhinga yarangiza akareba ko umugore nta nkwa afite ubwo akamushakira utuntu dushoboka ariko umugore nawe agacapurisha nyine akasana umugore agateka akaza ararya ibiro jana bishaka ku mutwe wawe ukagenda wahura n'umuntu akakwibaza hari igihe ubyikorera ugasanga birakunaniye nyine nawe urabyumva ugahita ubitsinda ikantu ukigendera ukamubwira ati mereza make y'ibintu aba bintu ntabwo nabishobora uramutse ubaye nk'umuvugizi w'abantu benshi muri iki gihe urumva nka Gatuza ubu wakora iki nakora iki mbaye umuvugizi w'abantu bose bakajya banshaka se nanjye ubwo naba nkomeye cyane nyine ubwo nanjye nukoreye uko naje mbabwira ati mugende guca mugende mukore gutya nta kundi ntabwo ati ubundi ugeze wiga kwiga se nariza ibigeza ubuzima buba bubiwane nje kwishakira amafaranga ubuzima buba bubi bwagenze ute bwagenze ute ntabwo waba uri kuburara mu rugo ngo urajya kwiga wigeze uburara burara se ariko ubuzima bwo mu cyaro ntabwo ubuzima wangu mu cyaro haba ibiryo mu cyaro barahinga bareza waburaye ibyagenzuye none se amafaranga gabuze nawe guhinga wasanga utarahingaga ahubwo narahingaga no kureba se nahingaga kabisa ukahira n'inka
ni cyane ariko umujyi ngumaze kukubana uburyohe ngo ni ju nago na uva mu kirasira kandi gituye mu cyaro kare ari cyaranze yizana no mu mujyi abagore barimo uzaza gushakamo abagore undi mugore uri amurekeririye nikada arengota masuza mudahemutse rekare nze gato ufata utumuntu umugabo cyangwa umusore uvi wabo mu cyaro yagera mu mujyi akibagirwa umuryango yasize agahora n'abanyamuga akagendana n'ibigezweho akareka he nyine ugomba bundi ubundi ntukabona abantu ngo witsibure ntawo mu cyaro igihe cyose ugomba gusabana n'abantu ariko nawe ntubereka akabanyamujyi kugira ngo ugere ku kazi kawe ukoresha urugendo rungana ukora urugendo rungana iki ni runini ahantu ngendera 500 muri gitondo ratega muri mu gitondo ndatega ariko ngenda ni gare ndakanyonga agacucumu ubuzima kwirinda coronavirus hano mu mujyi ubuzima bwanyu bubayeho mute abakarani muri kwirinda bikabashobokera kwirinda nta kibazo buri umuntu ari kwicara ukwe kandi n'agapfukamunwa nta kindi umugutaho ugeze mu rugo ntabwo amama mufite ubwoba ntabwo ukiri muto wari ufite nk'iyihe mpano uretse kwikorera impano yanje kwihera mu nkiri muto narikoreraga kubera ko namanje n'abundi nakora akazi ku bukarani I Kigali cyane ndabona nabaye I Kigali yari ya hijya za ruhurura hijya za ntuzi urebera bari akarini ngiye turi kuganira umuhanzi uzi mu Rwanda ni nk'uwo umuhanzi se numvaga ngo ni bande ntago mbamenyaga wa muntu ariko abahanzi mu bamutari kureba na guca wabamenya gwe kiriko kumva amazina ngo ni bande daye ibikipuzi yewe ntanapfa kubimenya umuhanzi uzi mu Rwanda umuhanzi se ntawe kabisa indirimbo zo mu Rwanda ni iyihe ndirimbo inzi kiri kizima na hari urasenga urasenga senga cha usengera mu baki manya gatolika ewe uri umukatolika usoze utere ikimenyetso cy'umusaraba cyane bagitera bate uracyabyibuka byibuka se ngitere ubundi ukora ni kwizina ry'Imana data na mwana na Roho Mutagatifu yes ako tugakeza tugiye gufata gafure mu kabari wangu ziko nibyo mwa mugakeza tugiye mu gafure tugiye kwinywera kagwa ako ntuza kantuza nani igisupu supu ni gisukari majane Maria we sako nako ngako ariko rakaze Unakinikini nk'ubutumwa wahereza abakarani bagenzi bawe baguteza amatwi. Karani bundi iki gihe ubutaramenye isomo hano uko iyi corona yaje ngo aje ajya azigame nyuma yaho hari igihe ntawamenya ikigomba kuba ugomba kwiringanyiza ukitegura n'abana bawe bose ukaje barebera akantu uje ubabikira ukabagurira n'akantu gasambu higiyo cyangwa ukareba amashuri nabo bakiga na ubundi yiruka ikora umuzigo ugenda uri kugenda uri guta amagamo n'amagarama nabo bagomba kugira bakazagera ukuntu bareba ukuntu abana babo batera imbere kubera nyuma yaho babonye abana papa we amaje gusaza bajyanye bari kumuyamba muri twa tuntu yaba yaraguze ariko abakanywa muri mwana mutizigamira ngo mubiki ariga kwizigamira ari giye umuntu abaguhaye nk'amafaranga none yagwa amafaranga ukareba ati ndagura isabune ndagura umunyu ndagura iki mugora akeneye iki yakeneye iki twa dufaranga abonye ubwo ntakundi akaduha nta kindi yes dushimiye inshuti bakunzi ba hano Rwanda TV mwe mwaduteze amatwi twari kumwe n'umuntu witwa ni Gatuza andi mazina banyita Wemeriki Leonari andi mazina ni Wemeriki Leonari n'umwe mu bantu bakora akazi hano Musanze ka buri munsi ko gupakurira imizigo kwikorera imizigo akaba atuganirije neza nk'uko mwamuteze amatwi kora subscribe like comment and share we love you